Salomo ubundi nakoroheye naje ndi gucisha bugufi kugira ngo tuganire twumvikane ariko ndabona dukumvikana nawe bitarimo gukunda bitarimo gushoboka. Nyane urashaka rwaserera se? Ntabwo nshaka rwaserera ariko nawe ibyo ndi kubaza ntabwo ari byo urimo kunsubiza urimo kumbeshya nawe ishyiraho nk'ikibazo mfite nk'umugore mugenzi wanjye ari nkawe iki kibazo kiriho byagenda gute? Nkanjye kirose ko ngiye ko natuje nawe tuzi navuye mu cyaro nateze maze gutega inshuro zingahe inshuro si ya gatatu maze gutega mva mu cyaro reka rero ngiye nkubwira si cyamba ndi gukoresha uzi ngo ngengera amafaranga ahubwo ngiye ndi wowe nataha nkajya guhinga ahubwo nkumva ntuje neza ubwo siyo niyo namuri kongera none se ko umugabo wawe nawe mfite umugabo wawe nkaba narakubwiye ko umugabo wawe atari uruhinja nirirwa ametse umugabo wawe nkaba narakubwiye yuko yagerageje kunereta ntibikunde ushaka ko tunarwana nabwo turarwana ndabyiteguye ubu reka nkubwire ibintu by'abagore byo kuza kuncangamo ncanganyishisha mu mutwe maze kubihanga tugeze bangahe noneho ubwo ukumva ko wowe wa mbere se nese ntwari umugabo naga ari umugabo nuwa mutware umugabo yabanje mubiza kuya none nanjye nagiye kubiza ko ariko mbwiza ukuri ngiye nta kibazo. Bahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kiza TV show nk'ibisanzwe ndabasuje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wowe tubana umunsi ku wundi ngo haye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi by'umwihariko reka nshimire wowe wakoze subscribe ndetse na comment ku biganiro byacu ndetse nsaba nawe utarayikora ko wayikora kugira ngo tubane nawe ubane natwe umunsi ku wundi. Reka nshimire wowe wagize inkunga n'ibitekerezo utanga kuri Kiza TV show twujuje abasabi 100. Ndashimira mwese muri abatera nkunga wowe yikurikirana wowe ukurikirana ibiganiro byacu no kuri hari inkunga wateye kugira ngo 100 tubigire ni iby'agaciro twagaserebuye ariko ntago biraryoha neza tugomba kugera ku 200 tukagera kuri 300 nako tukazaserebura 500 nk'abandi bose n'akamiliyoni kazaza. Rero mukomeze mudushyikire ndetse natwe dushyiramo akabaraga no kurinda bashimira mbikuye ku mutima dukomezanye we twatangiranye twatugiranye uyu munsi no kuri n'iby'agaciro muri iyi minsi hari ibihembo nzashira ariko nzabibateguza ubutaha ariko ndabashimira mbikuye ku mutima kuba mutuba hafi umunsi ku wundi. Uyu munsi turi kumwe na Mama Salomo ndetse ubwo nangiye kuvuga mu cyeba kandi ntago ari byo mumbabarire ntago ariko bimeze. Tugiye kuganira na Madame Jean Marie ubwo bashaka kugira ngo bitandukane. Madame Jean Marie nuriya uyu ni Mama Salomo kuko hari abashaka kubihuza kandi atari byo. Tugiye kuganira murabyibuka ubushize twaganiye na Jean Marie ariko yarabizambije ntacyo yakemuye ntago mbese nta cyakemutse niko nabivuga. Uyu munsi tugiye kuganira rero na bombi. Madamu we yifuje kuganira na Mama Salomo umeze ariko muri comment ngumeze warazibonye ariko urazisomye iyi narazibonye ngo Mama Salomo yarabyibushye abantu bose barabibonye nanjye ndabashimira barabanditse ngo Mama Salomo yari yakiriye ngomba kwiyakira ngo yarabyoroheje si bose bangiriye inama ngo niyakire rwose inama zanyu narazubahirije wakurikije inama zabo rega nazo tuba dukeneye rwose baravuga asigaye ameze neza arasa neza yarivuguruye muri make buriya umuntu utera comment rwose akagira ikintu ariko hari n'abatera imbi Madame Jean Marie mubase ngo harya ngo babonye comment bigenda nabonye comment abantu baranusubira baranyandagaza kabisa ngo baramututse yumva ari yanze ariko ku rundi ruhande niyo mpamvu mvuga niba ari abantu ndabashimira kandi batukana bareba kure ntago baba batukanye ahubwo baba barebye kuri ruhande buri ruhande bagututse oya ntago baba bamututse ahubwo baba bari kumugira inama niko nabyita inama ari kugutuka se ndetse nimba akubwiye ati Mama Salomo muri kumubeshyera koko si biba ari ukuri akavuga ngo kira kigore ngo kibitentire bibi ayiwe nibyo byanditsemo ntabwo ngenda nasomye zose nanjye nabyo nabonye ariko nyine cyane bibi mbese buri muntu wese igitekerezo cye n'inama nibwo buryo bw'abayumva yakugiramo inama avuga ati nimwite ikigore burarashye n'ibyabashoboye n'ibyabashije rwose akaje kukugira inama atagututse kandi umuntu atanga icyo akubwira amagambo mabi ariko badashize babwira ukuntu bazajya bakugiramo inama ugomba kugira umuntu inama utambwiye wakigore we wagicuco wakigoryiwe ushobora kumugira inama umubwira ati hariya ahantu ibintu bintu gukora ntago ari byo cyangwa se Mama Salomo ari kurengana bose ukabivuga mu buryo nk'ubwo ngubwo ariko udashyizemo ibintu by'ibitutsi birakomeye. Urumva kera nigeze
kubwira umuntu yari ashoreye inka ikama yari ayicyuye nyine mbona ifite icebe rinini ndavuga ni mbega igika gifite urucebe n'igikase noneho urumva ntabyo narinze numvaga ko mbitubuye nyine mbishyize mu bwinshi ariko arambwira ati ntuzongere ariko nyine kuba unabivuze ntabwo wiciye amabere kuba uvuze igika ntabwo ihindutse igika koko nawe rero wakubwira ngo uri igicucu cyangwa uri ikigore ntabwo uba ubaye cyo ubwo nyine byose urabyirengagiza ariko nyine ntabwo aba ari byiza ubwo babyumvise mujye mushaka ukuntu mu mukosoramo ngo mudavuze ikigore n'igicucu mbese ibigambo nk'ibyo ngibyo bibi hari ukuntu byaguhungabanyije ntabwo ari cyane nyine bitewe n'ukuntu hari abantu baba babyanditse ntabwo byaguhungabanya birimo rero mama Salomo tuguhaye ikaze tugiye kuganira ariko ni ku ruhande rwa madamu Jean Marie niwe navuga nyine byaturutseho ubwo urabyumva gute kuba muri kumwe nizere ko nta kibazo njye nta kibazo ahubwo narinzi yuko atazongera kugira narinzi ko atazongera kunkenera kubera ko namuhakaniye ko umugabo we ntamufite numvaga nta kindi kibazo ubwo twakongera guhuriramo ubundi bwo akigukenera ubundi se bwo ndamufashe iki ko umugabo we ntamuheka niko utari kumubwira ugira ngo amukubwirire oya ubundi avuze ko umugabo wanjye atamuheka ntago amuheka ntago abamuteruye ubwo rero wamuganiramo umubaza gute atamuhetse nyine ntabwo byabona se ubwashize bwose uzi ko naje ariko mwaraganiriye bimubwire ko mwabonanye ko washize ukamubona turabonana ariko arivumbura Imana ishimwe ko wamubonye tugeze turasa kunega ku kintu twashakaga kuvuga wese yivumbura aragenda ariko nizere ko basi warebye n'ahantu ababa ntabwo nahabonye ariko kandi yarivumbuye ahantu aba ntabwo ashaka kuhereka namusanze no mu kazi noneho hariruka shaka niyo yirukiye ndahabura nanjye navuga ati reka nongere njye gushaka mama Salomo basi twongere twihuze tuganire twumve niba ari cyo yamfasha aranje arambwira ngo muhe n'umwana ngo azamwirerera mbese ibintu byinshi by'ibigambo byo gukomeretsa umwana ariko umwana abaye amushaka wumva utamushoboye wanamumuha nawe ntabwo ari mama wanjye n'umubyeyi gusa nyine ngiye sinatanga umwana ariko biterwa n'umuntu imyumvire ashaka kumutanga yamutanga hari abagore bajugunyira abana abagabo bakigendera gusa ngewe buriya mwana nibyariye sinshaka kumurekura nanjye rero nikomeze nakugira inama yo kurera umwana wawe ariko nyine hari abagore batihangana byo ntabwo twabitindaho hari uwamuguha akavuga ati twara ibyo utwaye nzajya nza nanjye musure nk'uko umusura niba ari ibyo bitanu nanjye nzajya mbiguha ko hari abamubasigira ari impinja zikivuka yego hari umugabo answe wawe wanakuze mama Salomo ibyo bintu birakomeretsa cyane ariko uzi kubyara umwana akageza imyaka 5 umurera warangiza ngo uramusize ngo uragiye ntuzi ngo agiye kurerwa nande na mukase we mukase bikigeze kuva ku gisesu ukamujugunyira ibyo ngibyo abantu babikora n'abantu njya mbibona ntabwo ari bamwe kiba kitaramuriye ntabwo kiba cyaramuriye hari ahantu we ntabwo kiba cyamuriye ntabwo aba yababaye rwose none se ukaba wifuza iki muri make ninsanga nyine ngo tuganire kubera ko ubundi twaganiriye njye twarahuye arangije arivumbura amaze kwivumbura nanjye ndavuga ati uyu muntu ubwo yivumbuye ntabwo nzi icyaha gitumye yivumbura reka nguhamagare twongere duhure noneho umbwize ukuri koko ubwashize warambwiye ngo ntabwo umuzi ngo kandi nta nubwo wakwifuza n'umugabo wanjye nabyo numva birambabaje twamuvuze gutyo kari akantu washyizemo niko kabivuga ngo ntabwo mu bagabo wakwifuza ngo ntarimo nabo nagasubiramo rwose ntabwo umugabo nakwifuza ntabwo arimo uriya ni uwawe pe ako ndabizi ko mwigeze kugera naho urukundo wenda sinzi nyine mwe ko mubimbwira wowe kubimbwira wowe ntabwo ndaganira nawe ngo numve ukuri kwe ngo ambwire ati twarabonanye cyangwa ntabwo twabonanye ntabwo mbese ndaganira nawe ngo numvikane nawe njye numva ukuri kwawe konyine ukwe ntabwo nari nakumva ubwo nabyumvishe ibyo uri kuvuga nimba isaha ukimbwira ngo nagiye mu rukundo nawe ntabwo nigeze njya mu rukundo nawe urumva yarampropoje ariko biranga yaraterese baramukatira yaraterese biranga kandi ndanakubwiza ukuri impano n'ibiki byose narabimujugunye asubirana ibye kubera yuko iyo udashaka umuntu n'ibye nyine aba agomba kugumana ibye ese njye kurya ibintu ariko mama Salomo reka kandi nyirabyo ntamukeneye reka wenda dusapoze urugero ibibazo mfite nawe mbigushyireho
nawe uje kumbaza nk'ibibazo nakubajije wowe ngiye mbikubwiye kandi icyo kibazo nawe ugifite nawe ubwawe wakoresheje amatike waje i Kigali uvuye mu cyaro ibyo bintu wabyumva. Ikibazo rero wenda iyo nza kumenya yuko wenda yanataye umuntu mu cyaro hari no kumuguyaguya wenda nkanaguhamagara nkakubwira nti ngwino urebe ibyawe dore byayobeye iwanjye sibyo sinari narabimenye. None rero mu gihe ntabimenye nkaba n'ubundi ndi kurengana njye numva nta n'ikintu nagufasha kindi uretse kuba nawe ntabwo wabyumva kuba wamuhigana ari byanze bikunze ukazashyira ukamugeraho. twarabonanye sara n'ubundi nari nakoroheye naje ndi gucisha bugufi kugira ngo tuganire twumvikane ariko ndabona byo kumvikana nawe bitarimo gukunda bitarimo gushoboka. None urashaka rwa serera se? Ntabwo nshaka rwa serera ariko nawe ibyo ndi kubaza ntabwo ari byo urimo kunsubiza urimo kumbeshyabeshya nawe ishyireho nk'ikibazo mfite nk'umugore mugenzi wanjye ari nkawe iki kibazo kiriho byagenda gute? Nkanjye kirose ko ngiye ko natuje nawe tuzi navuye mu cyaro nateze maze gutega inshuro zingahe inshuro si ya gatatu maze gutega mu cyaro. Reka rero ngiye nkubwira si cyangwa ndi gukoresha uzi ngo ngengera amafaranga ahubwo ngiye ndi wowe nataha nkajya guhinga ahubwo nkumva ntuje neza. Ubwo si yo niyo namuri kongera none se ko umugabo wawe nawe mfite umugabo wawe nkaba narakubwiye ko umugabo wawe atari uruhinja nirirwa ametse umugabo wawe nkaba narakubwiye yuko yagerageje kunereta ntibikunde nkamureka ngiye kucyo atandeka wabimbwiye gutyo ndabyumva ngiye kututandeka kandi mba nakubwije niba wumva ko umugabo adataha iwawe kandi mukaba mutaziranye basi icyo ndangira abandi bagore bagenzi bawe nawe baba bagendana bafitanye agakungu. Ngiye nakubwije ukuri kandi n'ubushize twaraganiriye urabizi naraguhakaniye. Rero niba ari rwa serera ushaka umbwire duserere mushaka kurwana mama mushaka kurwana kuri ko kugira ngo witeguye kurwana gufunga ni kofe ngo nkure miryi nashaka ko tunarwana nabwo turarwana ndabyiteguye kurwana ubu ngubu reka nkubwire ibintu by'abagore byo kuza kuncanga muncanganyishisha mu mutwe maze kubihaga tugeze bangahe noneho ubwo ndikumva ko wowe wa mbere se nese ntwari umugabo ntago ari umugabo nuwamutwaye umugabo yabanza kuya none nanjye nagiye kuvuza ko ariko mbwiza ukuri njye nta kibazo nimara kumbwiza ukanandangira n'abandi bagenzi bawe nta kindi nakubwira kindi bagenzi be bakorana ushishikara uhige bakora nyine uwo mugabo icyo bita gushakisha uruhindu urakizi ntabwo mbizi uruhindu ntabwo mbizi ni ukumuhiga nk'uhiga uruhindu ubwo niko nanjye meze ca hasi hejuru uhiga umugabo wawe ntamukubaze ngiye ibyo kwirirwa umbaza ubwo noneho sinzongera kumukubaza njye narakubwiye nyene umugabo sinashaka Jean Marie nashaka umugabo nanjye nakitonda nkashaka umugabo ufatika ubwo ntafatika ubwo nagafatika afatika se yaba yarataye umugore we cyangwa waba wirirwa umuhiga afatika yaba afite aderese uvuga uti umugabo wanjye ni bosi akora ku cyicaro runaka ukagenda ukamusanga. None se abagabo bose niko bakora ku cyicaro bakora ibiraka bwo nagara abagabo mu rugo rwabo se ntabwo urumva umuntu avuga ngo ngiye kwa Rubangura yaba afatika aba n'ahantu hari aderese utangiye gusuzugura umugabo w'abandi atangiye no kumuhogora ariko umugabo utari uwawe nta n'impamvu yo kuvuga ngo wamwubaha utari uwawe ataranagutunze ibyo ngibyo ntabwo wabivuga iyo hajemo ibyo ngibyo cyo kuvuga ngo mfite umugabo wawe kandi mbizi neza ko ntigeze nanakominikana nawe reka nkubwire sibyo ahubwo uzamubaza igitenge yari yaranguriye ngo akine uzamushaka umubwira kiguye cyangwa kubwira uwo yagihaye kuko nizo mani yo mwazihaniye simbazi nibwo nayiguye simbizi ibyo ntabwo bindeba njye nshaka kukwibariza abantu ejo bundi baravuze muri komenti ngo warabyibushye ngo wabaye mwiza ngo warakeye ibintu ni ukubera Yesu amafaranga ni ukubera Yesu ubundi se n'amafaranga ya Jean Marie none asuye warabyibushye gutya arabaye mwiza gutya atari amafaranga ye ariko dore ukuntu ngiye yemeza Imana izagikora narakobanye babyitirire abantu batabikoze oye bisubiremo neza ijambo uvuze yarabyibushye yabaye mwiza yarakeye yaratukuye yabaye akazungu mbese yabaye akana keza kubera iki kubera amafaranga ya Jean Marie ubu amafaranga Jean Marie ataguha ubu se Jean Marie yaje kunsura Jean Marie yaje kunsura wenda wasanga muri Kigali reka manze nkubwire Jean Marie yaje kunsura nzanira bombo igura igiceri cy'icumi niba ari za desi umwana aje mbese yaje kuneretesha bombo undi wo guteretesha bombo ziba ari iz'umwana ariko umwana amugeraho yabanje kuncaho ariko uzi muri iyi minsi umugabo ugurira umugore igitenge ko yabikaze ese ariko kukigurira ryari ubwo se yarakinakinguriye reka nkubwize ukuri ahubwo wenda ungurira akantu mugushakishe wumva ko azi kaza hari ngo mugure akana ariko kumbwira ngo mfite nyine yagufasha kumushaka
ubwo ni ugufatanya nyine ni mukamushaka ugufatanya nk'uko wabwira Keza nakagufasha nyine namfashe tumushake cyangwa se ariko ngende mbona n'ikibazo gikomeye none cyane ikinatangaje n'ababyeyi bagenzi banjye na nimero ya telefone nabo icyo kibazo bafite niba kishyiriho bitekerezeho bavuga ati uriya mubyeyi bimeze gute bangira inama mbese n'ukuntu nagenda naho naca nyine urababaye ku ruhande rumwe rwose ibyo uvuga ni ukuri urababaye ufite n'ikibazo ubabaye rero kwiwe ntago bindeba ni akazi ke nagenda higa umugabo we ngewe ibintu byo kuncangacanga ngo Jean Marie ngo ibiki n'ibiki Jean Marie naramuretse nta mpamvu yo kumunkurikiza rero uhora umbwira ngo Jean Marie gute se ubundi utajya kumuhiga nyine naje Kigali nje kumuguhigiraho nje kumushaka ngo nimba ngwakaniye rimwe kabiri gatatu inshuro ya kabiri kandi ngiye sinshobora kubyumva kandi nawe uri umubyeyi ese kuki ukomeza kumva ko hari ikintu baguhisha nanjye nicyo nibaza kuko ejo bundi twarahuye nongeye kubona tumubaza amakuru ya Salomo arije gutaragenda none se ubwo wowe wabyumva gute kandi we none twari twicara ngo tuganire ngo mubaze ngo Salomo buriya nawe rero aba yumva uri kumubaza ibintu bidahuye nimba umubaza uti amakuru ya mama Salomo azi neza ko nta hantu duhurira ubundi se niwo byaba bidahuye ashoboye no kwicara akambwira ati umuntu aguye amakuru yanjye kuri mama Salomo arakubeshya nawe ubwo akabinyemeza nkuko nawe uri kumakana ngo nago umuzi kuko ni wanamwifuza ubundi rero nkubwira buri umugabo yanakunaniye biba byanarangiye ubu ngubu ashobora no kuza n'ubundi mwana urugero rw'uwo ariko igihe byahereye kugeza igihe aho yantaye yagarutse buri munsi so wagiye kumushakisha sinirwaga mwirukaho uza kumubona oya nkamubona waba incurura umugabo wawe yagutaye agaruka nyine nazibara wowe agutaye kangahe se ubwa mbere inshuro ya mbere none usaze rimwe mu mitete ndi mu mitete nyira namwe byaba bamwe bararira abandi bakaririmba ndikumubwira ngo nagenda ajye kwisuka ahubwo nimba afite ahahinga ngiye ntaho guhinga jya kwatisha mu cyaro baratisha hari n'ukuntu umuntu ahingira ibiraka mama Salomo twaganiye cyane ibintu byose urabimbwira ndikumva ahubwo uri kunshisha mu mutwe ahubwo ninjye waje gushyuha urumva ibintu uri gucamo nawe yabinyuzemo ibyakubayeho nawe byamubayeho ntabwo numva wa mugani wazi uko bimera nyine ari kubyumva none wowe ni ubwa mbere reka n'ubundi ashobora kumubona yamara kumubona akanagukodeshereza inzu mukajya hariya n'ubundi yagiye kona ihora yona urumva nimba yaraje iwanjye bikanga ubu yagiye n'ahandi mama Salomo ku buzima bwo mu cyaro mu cyaro ni ukubaho nabi tugahinga dukora ibintu mbese imirimo ivunanye wowe i Kigali urateka agafiriti ukakarya utuje ako kanyama ukakarya utuje agafiriti se baragatoragura k'agafiriti bajya kugahiga baraguhahira urabona warabyibushye nanjye njya njya ngize gutya warabyibushye ariko se Jean Marie se kuvuga ngo Jean Marie niwe umuhahira Jean Marie bakatabyibuha ubundi se Jean Marie yakugurira ifiriti none ushatse kuvuga ko n'amafaranga reba nari iyi firiti yaturutse kwa Jean Marie firiti ya Jean Marie cyakora hari umunsi umwe nibwo uwo umunsi wa mbere muhura yakugure fanta yako niko kandi orange nibwo Jean Marie yarayiguze nimba yaraje ambeshya ngaje fanta y'igihugu reka nkubwire yarayinyweye reka maze nkubwire uburyo yajemo uburyo twamenyanyemo yabanje kunyigira nk'umuntu uje kuba umuvandimwe icyo gihe bikomeza kivandimwe nawe wari kuzamo ugasanga nyine tukiri inshuti bisanzwe nawe ugahita uba inshuti y'umuryango nari kuba inshuti y'umuryango wanyu niko nabyita ntibyakunze rero niyo mpamvu utambaza ibyanyu ntabwo twabikoze ariko mama Salomo bitewe n'amagambo menshi wambwiye ndumva utangiye kunshyushya mu bwonko ngiye utangiye gushyuha ariko gushyuha buri mwaka urashyuhishwa n'ubusa kubera ko ntekereza ko ikintu icyakubeho ntiwakifuza mugenzi wawe ntabwo mama Salomo baba baramutwaye umugabo kuriya ngo nawe atwara ntabwo bishoboka hari abasore nakubwiye ninshaka umugabo nzashaka umugabo tugende tujye mu murenge dusezerane nanjye manika akaboko umurenge se ni ngombwa utari umurenge ntabwo mwabana aya hahandi azajya agenda nkavuga ati n'uwanjye koko uwagiye mu murenge ntabwo ajya hanze ashobora kujya hanze ariko iyo agiye aragaruka ntabwo ameze nk'abandi ubu nta wagenda burundu yaragiye mu murenge kandi nashaka umuntu ufite umutungo ku buryo niyo yanagenda yagenda afite icyo ushaka ifaranga ahubwo none se ngiye najya kureba nkareba udafite none yaguye ku ibuye ari kwiruka ahubwo umwaka wagize nuko wasanze umuntu udafite amafaranga nta n'imitungo agira n'amafaranga ariko Jean Marie yaza arifite mama Salomo kiragiye urabuzima ukuntu wari umeze n'ukuri nta gahunda nari mfite ukuntu ko nzi ko byari bikomeye kandi n'ubu nayo mfite pe oya ubu ngubu ubwo wenda birumvikana ariko kiragiye ukuntu wari umeze iyo bafite ifungo ntabwo byari gukunda kiri aho ngaho uri kutubeshya reka n'ubu nuko
ifaranga uri kubise ngo kororoha ariko reka nkubwire ntabwo ibintu byose ntabwo wabona iba ari sitamba ngo ute n'urwara wamba reka turekera ngo gahunda ni ugutuza gutana amagambo menshi n'abari kutwumva nabo batugira inama unyita mukeba cyangwa se mbese icyo bari bukore cyose mbere nuko bari bungire inama ikibazo ngo mwita mukeba urumva ko kugira inama barayikugira ariko muri wawe urumva uracyumva ko akiri ikibazo mu muryango wawe kiracyariho ariko kuva twarabonanye wenda nimuhamagara kuri telefone ashoboye kuzanyitaba ntiwamenya ni hahandi usanga umuntu bamugiriye nabi ngo ni bakeba bakazira ubusa arega mama Salomo nubwo yaba aragiye aho twibereye jamari yawe nawe kugaruka Keza ashoboye kugaruka nanjye basi akambwira ati nanjye ninzi Kigali nanjye nkicara muri Kigali mbese ese ko yabyumubwiye ko ikibazo rega ni umugabo ntago ikibazo ari mama Salomo ikibazo ni umugabo wawe ikibazo umugabo wawe niwe wakubwiza ukora akavuga ati mugore wanjye cyangwa se sikira umugore wanjye niwe uzamukura wa mugani nawe niba ushaka undi mugabo ukamushaka kuko hari igihe usashe wakwishakiye undi mugabo mu cyaro uri nimba yaragiye wamureze cyaro nta kintu kibera kareka ahubwo ngiye kumushakisha nkoresha uko nshoboye basi nimufatisha tuzumvikane nanjye nzi Kigali mbese nanjye nicaye muri Kigali bana kihaye sinzi impamvu baje kuncanga azajya agenda nsiga ariko nanjye nzi ngo nanjye aragira ati harinda nateye Kigali wa mugore twumvikane ngiye butaha nungaruka imbere tuzahita duserera oya nabyo guserera kandi sinzana kugaruka imbere ubwo nyine niba yaramaye ukuri nuko nguko kuri kwenda kumvishije hasigaye cy'umugabo umugabo impamvu ari kwihisha impamvu atari kuza hagati yanyu ubundi dore gikwiye kubaho Jamara akwiye kuza hagati yanyu ko muri babiri akavuga ati uyu ni umugore wanjye akavuga ati mama Salomo igihe twabanye n'iki twabanyemo muri iki gihe twakibanyemo tubanye gutya atari uyu ni umugore wanjye nemera afite uyu mwana ndansubiye ku mugore wanjye nyine akabivugisha akanwa ke ko nta hantu bahuriye mwese muhari naho ibyo kuvuga ngo arahura n'umwe amubwira ibi ejo ahure n'undi amubwira ibi icyo ngicyo ni ukubahondanya imitwe kuko mama Salomo ibyo yavuga byose wowe ntabwo ushobora kunyurwa kubera iki ntabwo umugabo ntacyo avuga kandi buri ukuri kwinshi ku bakuzwi buri ukuri nyine bashaka kuba bose bakuzi ariko uko umwe atakuvuga uhita wumva ko hari ikiri inyuma kuko ntawivuga nabi ushaka kuvuga uti mama Salomo impamvu atari kuvuga nuko atakivuga nabi mu bantu ntabyo kwivuga nabi cyangwa kwivuga neza icyo mvuga njye ni ukuri mba mvuga ukuri njye nungaruka imbere nzagutogotera wumva ukuntu ntogota nabwo uzabyemera nabwo ibyo byiga ukabimenya iyo byabaye ngombwa twereka dutegereze tuzarebe Jamari niwe azaza akaduha igisubizo nataza no kukidonge nzarekura ubundi hagiye wiruka no ku bintu byagera bikagucanga hagiye wiruka ku byagusize kanagusiga ko nawe umujyi wakandagiyemo umaze gutakaza amafaranga ngaho se amafaranga yose yo kitinde ni kanangarura nzongera hari n'igihe rero reka mbabwire mwababyeyi mwe rero n'ukuri pe dukunda abagabo bacu ariko hari n'igihe umugabo akubera Jory ni wavuze ngo Jory Miss Jory avuga ngo umugabo akubera inyana y'imbwa buriya agiye kubivuga hari inyana z'imbwa nyinshi zamuciye imbere zamutesheje umutwe rero hari igihe umugabo muba muri kumwe pe ariko ukareba ukabona nta terambere ntimuvaho muri nyine muri ahantu hamwe gusa nako buri niyo mpamvu kwiringira ngo umugabo biba bisaba nyine nawe guca hirya no hino amateka niwe uzi umugabo igisobanuro cy'umugabo yewe nca hirya nkafurira abantu nkagira gute nca hirya uturaka twose ariko we nabaye umuyede mama Salomo akazi nakurangira gashyushye mwirondo barongeje mwirondo ikibazo igitsina gore rega ntago bapfa kucyakira ariko barimo njye mbabona barimo ariko bagira nk'umubare narenga ugasanga nyine umubare keretse iyo igitsina gabo buriya niba bafite amahirwe mwirondo ndi kukurangira wowe akazi wowe uzambwire njye nkubarize mu mudugudu wacu mu irondo basigaye wakora ijoro wakora amanywa irondo ry'amanywa ribaho nijoro sibwo nasiga abana bajya mu nzu icyo kibazo nasiga abana mu nzu nasaba barabiciye mu irondo basigaye bahemba 60 hari umukozi usa ahantu mbyibukiye hari umukobwa yari yaje gusura umutantine iwanjye aramubwira ati numva bari kuganira nyine basi ko ntari kubumva ati mva atuzi ko abanyirondo babongeje nibaza abakozi bari kuganira ibintu by'abanyirondo bimeze bite ndumviriza ngiye ko umuntu bambwira ngo abanyirondo basigaye bahemba 60 ngo ubundi gushakisha umusheri w'umunyirondo ugize imana nkamugwaho ntabwo yaza
abanyerondo barabongeza ariko ubwo njyewe niho ntabwo namenye ko narijyamo abanyerondo pe. barongeje tuvugana ariko mama Salomo wa mugani ko bimeze gutya ubu ntiyaga ako ni wa mugani ufite abana ntibyaba abana banjye bahita bapfa nabi ntacyo naba nishe keretse ufite ntacyo naba umuntu nyijije nyine kereka ufite umuntu basigira ariko ubundi kandi ubundi se ntiwatunga umukozi wakabasha we si kurara utembera se uretse ko nyine njye ntabwo byankundira pe keretse ahubwo wenda uyu nguyu niwe wakarangira kubera ese yuko wakorera njyewe nakora irondo irondo ryo mu cyaro mu n'ubu cyaro nta n'irondo ribaye none akaza akabikiga oya naho riba n'ubu ni buri mugabo uwo ari we wese n'uwo mudugudu agomba kwicungira haba n'irondo shopu irondo shop umuntu abanahaha kuri make ribaho ibintu se bibaho irondo shopu baragenda bakanabakopa ibyo kurya bakazishyura bahembwe kandi biba biri ku giciro kiri hasi ubwo ni ariko nyine ni amahirwe igitekerezo nari barayafite. ntanze ubwo nsanze kidashoboka ntabwo Ntabwo bishoboka ufite abana ntabwo cyashoboka. kishoboka cyakunda umuntu afite abana keretse yibana wibana wenda nibwo cyako cyangwa se ufite umugabo ukamurangira nibyo bishoboka ariko ubwo ibindi ntacyo hanyuma turi kugana ku musozo nagira ngo mama Salomo agire ikintu abwira Jean ese ntabwo ari kuguhamagara nyamamagana ntabwo namwitaba njyewe bitewe n'ibintu by'amatiku yabo baba banzanamo by'ingo zabo kandi mba ntabifitemo uruhare hanyuma ni iyihe nama wagira Jean Marie inama nagira Jean Marie ni uko yahama hamwe akubaka urugo rwe akarera umwana we akita no ku mugore yashatse ibintu byo yirukanka rwose ntabwo mbimushyigikiye akantu gato nshaka kukubaza wihangane kuko kubazaho ntabwo mperuka kukubaza amakuru ya papa Salomo Papa Salomo yarazimiye burundu na n'ubu ntacwa ntacwa amakuru ye rwose abandi baragenda bakanabura bakamera nk'abagiye muri Amerika naho wowe ndacyahigahiga wowe urabufite ahubwo noneho njye wakubwira ukuntu numva nta n'ikintu bimbwiye none ko yagiye nyine umaze kwiyakira mbese yagiye abishaka ariko umuntu wagiye wijyanye buriya wawe si wawe wijyanye se ubu nshaka iki ariko ubundi ko abagore ari twe twagendaga akaba hasigaye hagenda abagabo biba bimeze bite yewe ntiwamenya ufite ikibazo niwe ugenda buriya yari afite ikibazo baraharirana njye umugabo yarambwiye ati kuri iki gihe ntabwo wavuga ngo urakubita umugore ntiwavuga ngo uramusohora mu nzu umugore n'abana njyewe ubundi njyewe ikintu yamoye ni ubukene nta kindi wa mutindikazi wa umuntu uhora mu kenda kamwe nawe yagahoragamo nta kazi yabonaga nyine ubukene se mani cyakora nanjye wamunyereka nkareba ko yabyibushye wenda cyangwa akanasa neza nk'uko nawe mugore yanyijugunyaga nawe umuntu uzayabona azakwishongoraho humura n'uyu nari nzi ko azaza anyijugunya uyu se none yacishije bugufi ariko yarababaye ni ubwa mbere bimubayeho ni ubwa mbere urakiga ndakiga sinzi oya ahubwo ni uko agifite n'umwana umwe buriya hatarajyaho uwa kabiri iyo wabyaye rimwe kabiri gatatu kaba kabaye uba washiritse uhita ushyuha ubu ubwonko ukamenya kwiruka njye nashiritse ubute niko nabyita imiteto iragiye ubwo uracyari kwibebeza urumva nyine ari ibintu bishyashya mama Salomo bamutaye gerega nta naho mba mfite mpungira baroga n'umugabo we arwaza ndi umwe we njyenyine n'abana nta famiye yindi nta n'iki ndaho gutya urumva niyo bibaye ni ari papa k'imama rero turimo gusoza reka tugane ku musozo ndabona amasaha yagiye wa mugani niba uri busubireyo kare reka dusoreze hano ikiganiro twari turi kuganira kugira ngo twumve niba hari icyo turi bwungukeho kindi cyangwa se hari ikindi kuko urumva yavuga ko mama Salomo ariwe wamutwaye umugabo ariko ni ukuri bimaze kumenyekana ko atari byo rwose wenda wa mugani ni ugushakira ahandi cyangwa umuntu agatanga itangazo cyangwa se ukanarekera ukarekera nawe gutanga itangazo ko ntabwo waba urimo guhiga umwana w'uruhinja cyangwa ugashaka undi mugabo nawe ukagenda ugashaka undi bitewe ibintu biriho n'abagabo barahari wiseswa n'umugabo cyangwa guseswa n'umugore nimba udatuje ngo wirerere umwana shaka umugabo we ko utamushaka ariko ese ko atamushaka ese ko biterwa n'umuntu uko yiyumva njye nawe nshaka ntabwo uramukeneye ntakeneye reka tugane ku musozo tugasubira mu kiganiro cy'ubutaha